Umwana wanjye, ishema ryanjye, umwana wanjye, ishema ryanjye, umwana wanjye, ishema ryanjye, umwana wanjye, ishema ryanjye. Bakunzi ba Radiyo Rwanda, uyu mwanya murarikiwe gukurikira ikinamico Umwana Wanjye Ishema Ryanjye. Amahirwe akomeye ku babyeyi n'abarezi mu kwiga gukangura ubwonko bw'abana bacu no kubatoza imico myiza, harimo gusoma no kwandika binyuze mu mikino. Ubwo ndangije gukora mu kiraro cy'ingurube, noneho ubu nakwicara nkagereka akaguru ku kandi. Reka mbubeze umuhogo, noneho mbone kwerekeza aho abandi bagabo bicara. Uragenda utariye se muva? Ibyo biryo byawe uteka amasaha n'amasaha se nk'udashaka kubigabura, njye nabitegereza? Ndarya iyo byahiye. Yego baba, rero nako ntibintunguye, nakabaye mbimenyera. Ese nk'ubwo wowe urigira ibikira iranzi? Si wowe mbaza, ngwino hano. None wowe watinze guteka, none nkaba nisongeye. Ubwo si byo nibyo byatumye wicara wigunze utyo? Erega wajingije. Dore tambuka ujye mu nzu, nzanire umunyu nishyirire mu nkono. Ngaho humura, bigiye gushya. Muratuma nongera gukerererwa. Ibi ni ibiki mbonye? Ibi ni ibiki mbonye ko noneho ndabirenza nta n'umwe? Ngaho da, bigenze bite se kandi? Niko banima, ninde wanyoye ubushera bwari buri muri aka kajerekani? Ubushera buva he bujya he se kandi? Ngo buva he bujya he? Ntasona agatsinda iyo yakoze ibifuti yigira nyoni nyinshi. Ndabaza, ninde wanywereye ubushera naraye nshigaje muri aka karitiro? Mbabarira cyane muva, ntukangushe ibyo ntazi. Urinda umbaza uwanyoye ubushera nzi n'igihe bwagere muri uru rugo? Ndabubarutsa, murabeshya. Iranzi ari he? Iranzi wacyohewe. Sigaho wintukira umwana muva. Ubwo si wowe? Nta soni koko, ngo icyohe nk'aho atari umwana wibyariye. Aka gasuzuguro sinshoboye kukihanganira, urumva benima? Niba muri uru rugo mugiye kunteranira mukambuza amahwemo no ku byo nibikiye, ntibizarema. Ariko se twakubujije amahwemo dute koko? Ambajije amahema gute koko? Funga icyo kinwa cyawe se nyine, nta n'isoni, araburana. Kandi si ubwa mbere unyubahutse kuri urwo rwego benima, iteka uhora unyubahuka. Nta soni n'agasuzuguro kabi wakakunigana. Ndakora muva. Ceceka se nyine. Ndakutaniga bikakugwa nabi muva. Dore Wandekuye. uko ukanura nk'urujana. Wandekuye ariko. Soni. Aho bigeze maze kurambirwa ibyo unkorera muva. Watumutse se ukajya iwanyu niba urambiwe urugo rwawe? Sindambiwe urugo rwanjye, ndambiwe ibyo uwo twarwubakanye nyine. ankorera. Iteka ni uguhora unyitoratozaho ubusa, ushakaho impamvu yo kurwana no gutongana gusa, nta kindi. Ubu koko ubushera ntazi imvona imvano yabwo nibwo wamfatira mu ijosi? Siba. Bene aka kageni sha, ni uko imvura irimo igwa ngiye nkakuzanira ubundi, maze nkareba ko nabona Umva. amahoro. Zeba se nyine, ubwo bugambo uhuragura bwo ngubwo ni uko nkoroheye sha. Ni uko unyoroheye cyangwa ni uko utinye ko Siba se. nakwirwanaho nkakwasa kino kimamiyo mfite, nkabundi buhe wanyoroheye se? Soni. Tugenda aho shi, genda wangumba we. Untutse ngo iki muva? Untutse ngo iki? Erererere, he ushaka guhangana nanjye ko mbona ubanguye umwuko? Ibeshye se nkwesure none ahangaha izuba riva. Sike icyo uzi ni ukurya nk'uwicariye umwobo, warangiza ukabyara umwana umwe nk'uw'ingwe gusa, nta kindi po. Ariko waretse kunkomeretsa koko muva? Uwo mwana umwe se unyurira ntitwamubyaranye? Si wowe mugabo wanjye? Ziba se Ubundi nyine. se mbwirwa n'iki ko atari wowe? Umva, ntunuke. Nyagasani we! Ntunuke, ntunuke, nakumena ijisho benima. Nanjye ntunyubahuke maze, nta n'isoni, kandi uzatuma icyubahiro cyose naguhaga nkirambika hasi, nanjye ngakenyera tugahangana. Iranzi, Iranzi we! Reka nigendere, ndabona n'imvura ihise, maze nkureke. Ubundi ibyo usigaye unkorera nta guhangana. Iranzi! Nsigaye nanavuga ukanca mu ijambo, nta soni. Uhamagara sinzi aho aturamye inyuma y'intebe, cyangwa no gushaka kuncecekesha nawe, nanjye ngo kuncecekesha nako ni ukumvira. Mbe mwana wa! Karame mama. Burya watwumvaga? Oya, ntabwo nabumvaga. Ngaho mpereza uwo munyu, hanyuma witabe wa mwana mwigana, ndumva aguhamagara. Iranzi, tujye ku ishuri. Wowe wariye se gate? Twebwe se ko iwacu tutatetse? Nyine bambwiye ngo njye kwiga, ndahirira rimwe nijoro. Ibyo dusangire ku biryo by'iwanyu se? Nta kibazo, ngwino dusangire, twebwe bigiye gushya. Ariko ntuncure, ndakuzurwa nk'uwicariye umwobo. Cyangwa ira Karame. Kugira ngo tudakererwa bakadusohora nk'uko ejo bundi byagenze. Reka kurya tubireke turire rimwe tuvuye ku ishuri. Njye ntabwo najya ku ishuri ntariye wa ngumba. Yego baba rero, ugize ngo ikira ira, uvuze ngo iki? Arantutse ngo niba ndi ingumba, niba ndi ingumba. Ega kaga. Indirimbo antutse. Ngwino hano gate, ngwino. None se nkoze iki nyogoko? Nsubiramo ibyo ututse mugenzi wawe, subiriramo numve. Ndamututse ngo wangumba. Nyagasani Imana yanjye, iryo jambo uvuze risobanuye ikira? Simbizi, ubanza bivuze umuntu urya cyane. Yoo, mbega ishyano, mbega ishyano! Nyoko ari he? Mbe benima? Bene Imana we! Bene Imana! Niko bene Imana, igihe watekeye ibidashya utetse amabuye, eh? Ndumva none. Ah, reka nigire ku kabari, nako n'ubundi ndabizi ko utashakaga kungaburira, aho ukagira ngo sinjye uba wabihakiye uturamye mu nzu nubatse. Aho nimunyumvira koko, uretse kugira aho ujya muva, igira hino mbanze nkubaze. Bene Imana, bene Imana! Nabitabye mukecuru. Niko, ibintu numva nyiranzi nibyo koko? Ko kavuga menshi se namenya kavuze ibiki ko noneho koko? Arihanukiriye atuka mugenzi we ngo wangomba we koko. Ese ubundi iryo jambo warikuye hira, warivanye se? Sinabyumvise papa abibwira mama se. Ayiwe, ibyo iranzi avuze nibyo muva, ni ukuri? Reka reka, njyewe sibyo. Njyewe natukana? Ntabwo se ubundi niyo natukana. Maze yananutse ngo njya nk'uwicariye umwobo. Yewe Mana we! Iyo ugaceka se, iyo ugaceka, dore ko nako kishyize inshinga amatwi nka nyina. Pfa mbese. Ubwo se noneho hari icyo utiyumviye mukecuru? Ubu koko uzongera kuvugira umuhungu wawe uhakana ibyo mba nakubwiye? Ndumiwe gusa, nta kindi, niko muva. Ah, ariko se ubwo ngubwo mama nawe utangiye kwishinga iby'umukazana wawe n'umuhungu we bari kuvuga koko? Muva, urambabaje gusa. Ntugire ngo hari aho agukinze rwose mukecuru, ni uko muvara yambereye ahora ntuka, ambwira amagambo akomeretsa atitaye ko umwana ahari cyangwa atanahari. None se kaba yanteye umujinya? Mujinya. Mwana wanjye, urambabaje, urambabaje gusa, nta kindi. Uramenye ntuzongere kuvuga amagambo akakayiranzi yumva wowe kanyagwa we, uranyumva? Mumbwirire wenda ubwo ari wowe arakumva. Ndabwira mwembi bene ima, ubu ntimwumva ko ibyo mutukana hagati yanyu nawe abituka bagenzi be koko, atazi n'icyo bivuga? Shenge we Mana! Arabiyobewe se iranzi? Ntibahora bamutuma ababyeyi kubera gutuka no kurwana n'abandi bana bigana? Umwana wanyu muriho muramurogera ubwonko, murimo kumwicira ejo hazaza, kandi yari akeneye gukurana ikinyabupfura n'indangagaciro nyarwanda, akabahesha ishema, atabasebya nk'uko bimeze ubu. Ubu se niba atangiye gutukana ubu, mu busore bwe bizaba bimeze bite koko? Niko muva? Karame mama. Uko niko njye nakureze? Subiza. Ira. Karame papa. Maze ntuzongere gutukana, sibyo? Yego. Ngaho saba imbabazi mugenzi wawe rero. Gate, mbabarira kuba nagututse, ntabwo nzongera. Ndakubabariye, ariko na badide watutse bize kubasaba imbabazi ra, sibyo? Ngaho nawe muva, saba imbabazi umugore wawe bene Imana, kuko ni wowe nyirabayazana. Ngewe se? Wowe nyine. Ah, Ubu si muvara. Umugore wanjye se rata benima. Karame. Ubu si ibiryo byahiye? Cyangwa ngo uherekeze tujye guteka, wenda nkomereze aho wari ugejeje. Babyeyi, mwirinde imyifatire n'ibikorwa bibi imbere y'abana banyu, nko gutukana, kutubahana, imvugo nyandagazi n'ibindi bikorwa binyuranye bitajyanye n'indangagaciro z'umuco nyarwanda. Bizatuma abana banyu nabo babyirinda. Umwana wanjye. Iyi kinamico mwayigezwagaho na Imbuto Foundation muri gahunda y'umushinga Uburezi Iwacu, ushyirwa mu bikorwa ku bufatanye na World Vision na Humanity and Inclusion ku nkunga ya USAID.